Bimeze bite se? Hari ahantu warancekeje, wallahi. Njyewe winansubiza ahantu warancekeje mupasi cyane, man, kikuranire kukuvugisha, man, kikukoze bya danger kuriya, man. Reka, reka, man. Njyewe nahise numirwa, wallahi. Kiriya cyana, man, ibyana by'inyamirambo. Reka, reka sha, umukobwa nguriya njye uranena namurangije kera, njye ntago yankotoza. Nabyemezwa. Njye barabizi shano muri Nyamirambo, njye baranzi, nta mukobwa ujya unkotoza pe. Reka, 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 reka. Wabyihorera, mukobwa wandangiye ko ari Ariko isasu. yaragusebeje we. Byihorere, Uzi ko man. narasetse ndatembagara, wallahi. Man, ikibazo cy'uriya mukobwa nabonye yakunda ibintu Ntabwo ari bijyanye ikibazo cye, ikibazo cyawe ndakizi neza neza, ntabwo uzi gutereta. Wowe uragenda ukabaza umukobwa ngo wariye iki, ngo waramutse gute. Ibyo ntabwo ari byo ugomba kubwira umukobwa w'inyamirambo. Reka, reka, reka shaka, niyo mpamvu njye narakumenye. Wallahi nyumvira yose, man. Ubwo ngubwo umuntu abigenza gute kugira ngo uriya mwana Izina ry'Imana, reka ubashe nkubwire. kumufatisha? Fatisha se? Njye reka nkubwire, njyewe muri Nyamirambo baranzi, baranzi, baranzi. Uzabuze umukobwa wese. Kugira ngo mbyemere, uriya mukobwa uramuhuza wera, tumuhamagara ze, nomero ze ndazifite. Ikibazo niyo uranamuvuyeho, ntabwo nakongera kumuteta. Uranamurangije kera, uzana Niyo undi mukobwa mpamvu uwo wese njyewe. Niyo mpamvu rero urimo urambeshya. Reka Njyewe ikintu kiri bubinyemeze, uriya mukobwa nomero ze yarazimaye, ndamuhamagara aze umuterete. Yumvira injiji, wallahi, ntabwo kukubeshya. Umukobwa wese uri bubona uca muri zino karitsiye, uhita umuhamagara umubwira ati ngende kumushaka, nkureke imitoma mu kwitongera, uhita wemera. Ibyo uvuga ni ukuri? Izina ry'Imana, njye urahita ubyemera bya danger. Erega nicyo nkwemerera. Oya, ikibazo wowe uri ikigoryi, Imana. Man, ibyo nakubwiraga nyine tu ni mu kanya urabona nyine Barabizi. ahangaha. Hano barabizi. Uranseka, urabona ndi umumotari se? Umva tuvugana ariko. You think say they wise? Uramabira, tuziranye hehe ariko? Ase mukobwa, uri kwigiza umuntu wa danger, man. Zikaritse nta muntu wigira uwa danger. Hobera bene wanyu vuba. Ashyumvaho, nakubwiye ngo tuziranye he? Se cyane njye uri kwigiraho gutyo? Ngumye mu Inangange baranzi, gira vuba vuba, gira vuba, gira vuba. Hobera, hobera. Hobera ukigira umuntu wa danger, izi karitsiye urazizi? Ariko gusuhuza umugore inshuro enye zose akwikizwa. Vuga icyo uvuga se wambesire. Ntabwo ari we ndi kubaza. You think say they wise? Ibintu byose nakubwiye ntabwo wabyumvaga. Ariko urambaza iki wambwa? Hobera bene wanyu wowe. Ashyumvatera wambwa. Kamani. Imbwa nyakabwana, wowe gumana urenze n'imbwa wowe. Imbwa uwu basi niyo uvuga umuterere. Imbwa. Imbesirira. Imbesirira yongeye ukanyita imbwa. Nyakabwana. Reka nkubwire, nurushyura. Zete chef. Fresh, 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 fresh. Meze neza. Iki cyana cyanjye isura kibona gute? Kuva ryari sari Uyu mwana. Kuva ryari ari uwawe wanjye? Wajya mu Kasongo yeye Mumbali. Yewe. Siba wa mbesire. Umugabo we. Umugabo ki? Mbesire ni wowe Reka utazi sha. gutereta ese. Niba umujama rero nakujyanye umwana wigiraga iki, nabikubwiye abakobwa b'inyamirambo. Asuko wa mugabo. Nangwa Ziba babigezaho. Ziba. Dongere menyane n'abagabo b'imbwa ngo nawe ugiyemo.